Urukundo Nirwogere Nijishi yababiri Urukundo Nirwogere Umuhungu aragenda Urukundo Nirwogere Urukundo rwa muri iki gihe ngubu rwabaye business nge sinde amafaranga urukundo rutizera ntago ruba rwuzuye urukundo Nirwogere ugushingura utunyuze urukundo Nirwogere Turaho suje kandi tubifuriza ibihe byiza twongeye kubaha ikaze mu kiganiro Nirwogere ni kiganiro maze kumenyera kuri uyu munsi wa gatatu saa mbiri n'igice mu kiganiro cy'ubushize rero twaganiriye ku bijyanye n'urukundo rufite intego ariko abo twaganiriye by'umwihariko urubyiruko baravugaga bati impamvu urukundo rw'iki gihe rudashinga nuko nta muranga wabagaho bati kera habagaho umuranga karanga imiryango abasore n'inkumi bagakundana ariko byaturutse no hasi mu miryango ukabona ari rwa rukundo rufite ireme twahise rero twifuza noneho kuvuga ku muranga kera habagaho umuranga warangaga akaranga umusore akaranga umukobwa gahuza imiryango yombi hana bageni ese uyu munsi umuranga arahari niba adahari se twamugarura natwe kugira ngo urukundo rwacu rwongere ruvugururwe hasi ruhere hasi mu miryango nibyo tugiye kuganiraho mu kiganiro cya none muri kumwe na Rubizenganyira nkuko bisanzwe dutangira rero tugiye kuganira n'abajene ariko harimo n'abasaza bakuze twasanze mu kagari ka Kimaranzara ni mu murenge wa Rinima mu karere ka Bugesera batubwire bo umuranga wamubona gute arakenewe se muri iki gihe niba akenewe se twamwinjiza gute mu gihe cya none akaza wenda afite iyindi sura afite irindi zina nibyo tugiye kuganiraho kera umuranga yabaga ari umuntu uzi imiryango yombi akabaza umuryango w'umukobwa awuzi neza akabazi ko umukobwa akomoka mu muryango muzima kandi nawe akaba ari umukobwa muzima icyo gihe rero akarangira umuryango ntabwo yarangiraga umuhungu yarangiraga umuryango ababyeyi b'uwo muhungu akabwira ati kwa naka cyangwa kwa nyira naka hari umukobwa muzima kandi umuhungu wanyu ndabona ageze igihe cyo gushyingirwa akamuranga rero noneho nta muhungu wajyaga kurambagiza icyo gihe ubwo yamaraga kumuranga hakurikiragaho ababyeyi kujya kuganira ni ukuvuga ngo ni imiryango ibiri yarambagizanyaga ni imiryango ibiri yarambagizanyaga ntabwo ari abasore ni umuranga wabaga yabahuje muri ubwo buryo akaba azi iyo miryango yombi umuryango w'uwo muhungu n'umuryango w'umukobwa awuzi neza nuko byagendaga uwo yarangaga abaga muzi neza azi n'umuryango akomokamo akaba rero yarabaga yizewe cyane atari ubu ngubu umuntu yitoragurira umuranga ni iterambere ryahashe kuko barahura ntumenye aho bahuriye akakubwira tuzajye kunsabira kwa naka ibyo ntibyabagaho ntabwo umuhungu yabikoraga umuryango usanga kenshi abantu bakunze kugirana ibibazo batoya ari uko rimwe na rimwe bashakanye bitarimo urukundo rw'umuryango harimo gukurikira amafaranga wenda umukobwa akaba akurikiye ku muhungu cyangwa umuhungu akurikiye ku mukobwa ibyo rero bigatuma usanga rimwe na rimwe haciyemo akabazo ubundi batari barahujwe n'urukundo urubyiruko rwacu tubamo ntiwamubwira uti uzasaba umukobwa wo kwa naka nk'uko twabikoraga baba baziranye baramenyaniye mu ishuri baramenyaniye mu matorero baba baramenyaniye ahantu henshi hatandukanye bariganye muri za university kandi ugasanga nk'uko uyishatse kuba wayimubwira akubwira ati rakaraka muzehe ati ibyo byanyu ni ibya kera ati ibyo ngibyo rwose ati ntubizanemo ugasanga araguhindura kuri injiji ubwo rero birasaba ko sinzi ko kereka byigishijwe mu matorero bakabyigisha birasaba imbaraga umuranga muri iki gihe umuranga w'umuntu muri iki gihe ntawe ukibaho pe n'ababeshye ntawe ukibaho ubu ngubu ukuntu bisigaye bimeze n'abantu babiri basigaye bihurira bakumvikana ntabwo ari nka bimwe bya kera umuranga yahuzaga imiryango ibiri ikegerana wenda ku muryango w'umukobwa no ku muryango w'umuhungu ubu ngubu ni umuhungu n'umukobwa ntabwo bikiri imiryango ibiri sinavuga ngo ntagakenewe arakenewe nibyo arakenewe kuko urumva yafashaga guhuza iyo miryango ibiri ariko muri iki gihe tugezemo biragoye ko umuranga
yakongera akaboneka ku giti cyanjye niko mbyumva ariko si niba urubona agaciro ke kari gahari ku buryo gakenewe n'uyu munsi kari gahari ku buryo gakenewe n'uyu munsi nk'ubu ngubu naguha nk'urugero nk'ubu ngubu urebye imiryango ya kera divorce zarimo hakiriho igihe cy'umuranga zari nye cyane ugiranye na kino giye na murango hari kino giye usanga niba duhuye nge nayo twikundanira we nasa n'urugero duhuriye nko muri bus urumva na murango wabayeho nkwatse nimero urayimaye turaganiriye birakunze turabanye se tubanye nk'amezi atatu bise bipfa kubera iki na murango wabayeho ariko iyo haza kuza kuba umuranga akavuga turi muryango ndawuzi n'uriya ndawuzi agahuza imiryango ibiri ikaganira urumva ngiyewe ngiye gucika nabo nabo ngiye gucika umukobwa nabo ngiye gucika umuryango we wose ku kijyanye rero n'umuranga umuranga yahozeho ariko iyo ugiye kureba usanga muri iyi minsi ibintu byose ni mu kirere ni kuri social media haba hari ama platform menshi unamuganiza mutaziranye ariko finally bikarangira muhuye mugahuza umuranga akesha ubu ngubu usanga aza ari wa muntu ngo najya gusaba umugeni ndi umusore ngo nkakoresha ibinyarwanda bitumvikana ariko ibintu biba byararangiye akesha hari igihe batazi niyo wamukuye ariko kamudirectinga agenda kuko hari umuco twahoranye twabonaga kari mwiza aba badashaka kucika burundu bakavuga bati rero dukeneye umuranga wo kugira ngo kuko dukomeze dushimangire wa muco byaba byiza rero abaye noneho kuri ubu ngubu aboneka ariko akatinga nkuko kera byahozeho akagenda akabikora gasaba akavuga ati rero wa musore we uri amukobwa kwa runaka mubona gutya mubona gutya hari ibintu biba biranga umukobwa umuntu mukuru areba akavuga ati uyu mukobwa azubaka kandi dore nibigenda gucya rwose nuzambaze kandi koko wabikurikiza ugasanga bigenze neza akeshi nkuko uwo turi kumwe yigeze kubivuga usanga kuko yamukuye ahantu atazi uko mu kirere gusa hagira n'agakoma akavuga tabo aho namusanze naho ngaho nanjye nuko nanjye reka nigendere ugasanga ntabwo bavuga ko bakoze umuryango kuko babahuye ari babiri ariko nk'iyo ugiye kureba ukavuga uti wenda uyu muryango mabukwe data bukwe baki bose hari ukuntu bazamfata duhuriye mu nzira bazamfata nk'umuhungu w'ikibwa w'ikigwari ukagiramo ako kantu ko kuvuga ngo hari aho umuntu yari yanjyanye yankurira w'umukobwa hari ukuntu byongera umubano w'abantu muri iki gihe kugarura umuranga nk'uko byahozeho biragoye cyane kuko usanga abantu bose baba bari mu kirere uyu munsi ari hani Bugesera ejo yagiye irusizi kuzafata abantu birusizi ngo mujye kundambagiriza rwamagana usanga biba bigoye aha nari ahita bikorera aho ngaho byoroshye rwose akajyana umukobwa ubukwe bukaba bikarangira kuba tudafite umuranga byinshi mu mibanire y'abantu kuko akeshi hari igihe avuga ati aho twahuriye naho twabaniye nacyo byica nta nicyo bikiza ugasanga imibanire ya babiri igiye ipfapfana bikarangira banatandukanye burundu hano mu mujyi wa Kigali nabo harabo twaganiriye nabo tuvuga ku muranga ese abari mu mujyi wa Kigali bo umuranga bamubona gute reka nabo tubahe ijambo umuranga buryo muzimo yari umuntu wahuzaga umukobwa n'umuhungu akaba ari ambasaderi wahuzaga umuhungu n'umukobwa umuhungu akabasha kugira ngo abamenye amakuru yaho umukobwa aherereye bakamuhuza nawe ndetse n'umukobwa nuko byagendaga nabe bamuhuzaga n'umuhungu runaka akamenya amakuru ye bakabahuza bamumushimiye bitewe n'impamvu zitandukanye babaga bazi cyaba se imico bagenderagaho uyu munsi umuranga arasa nk'atagihari urugero urabona iyo umuntu yabaga wenda yaguhuje n'umuntu wa muranga twavuze wakurangiye harya bagakurangiye umusore cyangwa se umukobwa bitewe nuko azi imico ye cyangwa imyifatire ariko uyu munsi wa none ntabwo arimo kurebwa imico n'iyo myifatire ahubwo arimo kurebwa ubushobozi umuntu afite intera abahagazeho cyane nk'ubushobozi bw'amafaranga ugasanga nicyo kintu kiri kwitabwaho cyane cyangwa se n'imiryango isa nk'aho navuga ko ikomeye nibyo birimo kurebwaho cyane hari igihe gishobora kugera amafaranga rimwe na rimwe hakaba n'igihe ashize icyo gihe ugasanga niba abantu barabahujwe n'urukundo bitewe n'amafaranga kandi amafaranga akaba ashize ubwo bikaba byagendana n'urukundo rukaba rwacika intege bitewe n'uko ya mafaranga bwa bushobozi bwari bwabahuje burangiye ibyo bishobora kuba impamvu bikaba ikibazo
Umuranga arakene mu gihe cyashize ariko ubu ngubu ubwo nyeka ko bitakunda kuko ugiye cy'ubu ngubu ubwo shobora kwemera ko Umuranga ashobora kuza akakura akaranga ariko nyuma yaza kubona yaza kureba akabona ko ashobora kuba yaribeshye akaza gusubira inyuma akagusopanyiriza abu abona abubu ngo ariko bakera bwo kuko ari hakiri umuco kera kera bwo byarakundaga ku ruhande rumwe arakenewe ako twongeye turebye gusa arakenewe kuko umuntu agiye ashaka umuntu yarangiwe kuko umuntu kurangiye umuntu amuzi neza abaramurebye neza muzi neza umuranga urebye arakenewe cyane pe ubu ngubu nge cyo numva cyo hagarutse umuco wa mbwa no kuranga mbona ari bwo byaba bizima ariko nabwo ukaranga nabwo uranze na uwo baje kuranga nabwo akafite umutima wo gukunda wa muntu bamurangiye mu gihe cyakera na navutse numva bavuga ngo umuranga abaho umusore bakamurangira umukobwa cyangwa umukobwa akamurangira umusore eh mbere akamaro kari gahari nyine urabona buri ayo umuntu yakurangiye umugeni akurangira umugeni yizeye neza ufite umuco nyine urabona abageni uyu munsi barareba ku kintu runaka bitewe n'icyo ufite n'icyo bareba amafaranga ibintu nuko nyine harimo itandukanyo kuko nyine hari igihe yanagushaka akurikiye amafaranga yagera agasanga ntayo mugatangira mukaryana kura ayobuze we ntago yapfa kuba kuko uriyo muranga wenda umuntu yakurangiye hari igihe mwajyana akabazo kagenda ukareba nka wa muntu ukavuga ati niwe ndangiye wenda ibyo bintu mukabijyamo ariko nene niwe umuntu waravuye iriya mugahurira ingiyi ntago umuzi neza niyo mpamvu umuranga bakenewe rero nyine namwe murabyumva umuranga arakenewe byakasubiyeho umuco ugasubiraho turi kumwe rero noneho n'abantu bazobereye mu bijyanye n'umuco abakoze mu nteko y'umuco n'ururimi abakora ubushakashatsi ku muco nyarwanda n'amateka nibo tugiye kuganiraho nyuma yo kuganira n'abantu hirya no hino bagira icyo batubwira ku muranga ese bo bamubona gute cyane ko bakunze kuba bari mu mihango y'ubukwe basabisha abageni basaba abakobwa baje ari abakwe bakuru mu mihango y'ubukwe nibo tugiye kuganira noneho baduhe icyerekezo cy'umuranga twifuza muri iki gihe arakenewe ese twamukoresha gute tubahaye ikaze urakoze Louise ko wanadutumiye kugira ngo tuganire igitekerezo nk'icyo ngicyo gikomeye mu muryango w'abantu umuranga mbere na mbere ni umuhuza umuhuza w'imiryango mu kinyarwanda cya kera yari umuhuza w'imiryango umuryango w'umuhungu n'umuryango w'umukobwa kugira ngo umuhuza yashobora kuba ari inshuti y'umwe muri iyo miryango cyangwa se akaba ari inshuti y'imiryango yombi none akavuga ati kwa ntazinda nabonye umukobwa mwiza kandi wawe kwa Stratoni na hari umuhungu ushaka gushaka reka turebe ukuntu abo bana bamenyana cyangwa twebwe ababyeyi tubanze tumenyane tumenye yuko twazasabana umugeni tugashyingira abana bacu yari umuhuza rero akaba inshuti y'imiryango yombi akaba inshuti y'umuryango umwe cyangwa se akaba ari nka se wabo w'umuhungu cyangwa se wabo w'umukobwa cyangwa undi muntu wese wo mu muryango uziranye n'umuryango bashaka kuzasabamo umugeni cyangwa umukobwa ashobora kuzashakamo muri makere yabaga ari nk'umuhuza agashingira ku bucuti afitanye n'imiryango yombi cyangwa se mu kumenyana n'iyo miryango cyangwa n'umwe muri yo iyo rore cyangwa ako kazi ko kuba umuranga yabaga gasabwe n'umuryango w'umuhungu yabaga gasabwe n'umuryango w'umukobwa kugira ngo ahaguruke avuga ati reka njye kwa kanaka mbabwire ko kwa kanaka hari umusore cyangwa hari inkumi igeshe igihe cyo gushaka ibisabwaga nande uko byagendaga ababyeyi b'umukobwa cyangwa ababyeyi b'umuhungu ariko cyane cyane ku ruhande rw'umuhungu ko ariho byasaga nk'aho bitangirira babonaga ko umuhungu wabo akuze ndetse nawe
yaganira n'ababyeyi cyangwa n'abakuru be cyangwa na base wabo bakumva yuko umwana ageze igihe cyo gushaka. Noneho yakumva ko umwana ageze igihe cyo gushaka akaganira umuntu yenda akaganira n'ababyeyi bo Umuranga uzaho Umuranga akaba yaraganiriye cyangwa amenyereye kuganira n'iwabo w'umuhungu. Yaba bimenyereye rero yenda bakaza kumubwira atari ko naka ko tubona umwana wacu akuze tubaturangira umukobwa, akaba yabwira ati kwa kana kanyamara hari umukobwa umeze neza ufite ingeso nziza ufite imyitwarire myiza ufite uzi gukora ingeso imico myiza yose indangagaciro z'umukobwa w'umunyarwanda, akaba atangiye kumubarangira cyangwa se yazajya nk'iwabo w'umukobwa akaba yaganira akumva yindi wabo bavuga ati kwa kanaka bariho barashaka kuza gusaba umukobwa wacu, akaba yavuga ati nyamara kwa naka ariho umuhungu wa turiye yenda ubwo ngubwo akaba ababereye Umuranga yenda ahakana iby'undi cyangwa se akanabyemeza, ariko byaturukaga mu muryango w'umwana mbere na mbere. Ubwo se ntabwo umusore n'inkumi bo bashoboraga kumenyana ubwabo Umuranga atari ngombwa mu gihe cyo buriya iyo tuvuga mu gihe cyo hambere tugomba kugenda tutandukanya ibihe kuko yenda nko mu gihe cya mbere yanjye ntabwo abasore n'inkumi ari bo babyikoreraga, ariko mu gihe ko mu gihe cyanjye na mbere yaho gato abasore n'inkumi bari batangiye kujya bimenyanira ubwabo, ariko nanone bamara kwimenyanira ubwabo bakabaza iwabo bakabazane n'abavandimwe n'inshuti. Nyuma rero haje kugenda hazamo ibindi ukurikije bya bihe navugaga umuntu yagenda acamo ibyiciro bitandukanye. Reka njye kwa Marcel nk'umuntu ukora ku bijyanye n'amateka n'umuco nyarwanda nk'umushakashatsi, urumva muze haratubwira ati Umuranga yari umuntu wahuzaga iyo miryango yombi, kandi ikiganiro cyacu cyitwa Nirwogere ni urukundo, urukundo rwarundi rufite intego, urukundo rudafite ibindi rushingiyeho. Uwo Muranga se kuba yarahuzaga imiryango yombi yifuza guhana abageni byatumaga urwo rukundo ruvuka mu bana bimeze bite? Murakoze wese, turabashimiye ko mwana dutumiye muri iki kiganiro. Yarakoze na Strato ku bisobanuro byiza aduhaye. Ubundi urukundo urukundo rurakura rurakura kuko n'uwo muhuye mugahura uyu munsi muhura uko bimeze iminsi izagenda iza bikazagenda birushaho kwiyongera. Ubwo abanyarwanda cyangwa se umuryango nyarwanda wabonaga ko byaba byiza ugiye gushaka kubana nawe bihera mu muryango, bigahera mu muryango ikaba nka fondasiyo, ikaba nk'umusingi. Noneho byava ku musingi w'umuryango bikajya mu bana, abana bagakundana ku miryango yahujwe nayo ikundana, bigatuma urwo rukundo bazakundana byahereye kuri wa musingi ufatika koko w'imiryango, bizarushaho kumara igihe, bizarushaho kugira ireme kuruta uko abana bari bwikundanire hagati yabo, bagera mu miryango bagasanga ibiri buze nk'inzitizi, noneho urukundo rwabo hagati yabo rugashobora kuba ari ruzima, ariko kuko nta musingi rufite ukazasanga ruhindutse ikibazo mu minsi izaza. Numva rero Umuranga nk'uko yarabivuze Strato yavugaga ati akareba imico y'umuryango, akabwira ati hano hari umukobwa w'imico myiza, hari umuryango ukunda abantu, hari umuryango uzi kubana. Ibyo bintu byose umusore wihuriye n'umukobwa mugahurira ahantu mureba imico yanyu mwembi, ariko gushakana iyo umwe ashatse undi birenze kubana kwawe nawe. Azakenera ba nyirasenge bazaza kumusura impande zombi, azakenera ba nyina wabo bazaza kumusura impande zombi, umuryango wose ugomba kubafasha mu kubaka urugo. Niyo mpamvu numva uwo Muranga kuranga kwe ahubwo byatumaga urukundo ruzagira imbaraga kurushaho, bigatuma urugo ruramba kuko
iyo urebye imibare ibarusha imibare statistics zigenda zigaragara ingo nyinshi zigenda zisenyuka imiryango myinshi igenda isenyuka nicyo ntago wavuga ngo nicyo wenda kibanze ariko wagishyira mu bintu binini birimo gutuma imiryango isenyuka kubera ko nkuko yabivuga gastratu utugenda tureba mu byiciro uko byagendaga kera nyuma uko byagendaga mu gihe cyo nkuko yabivugaga ubunange mvuze mu gihe cyanjye nasanga bitandukanye no mu gihe cye abarimo kubikora uyu munsi bitandukanye no mu gihe cyanjye njumaze imyaka 8 nkoze ubukwe uko bigenda bizamuka dutakaza umwimerere dutakaza tuva ku isoko yacu ko byabagaho mu gukurambere niba nta gutandukana kwabagaho ugasanga nko mu gihugu hose ashobora gushira umwaka nta muryango utandukanye n'undi nabatandukanye bagatandukanye n'ibindi nk'amarozi n'ibindi byajyaga bibaho kera mu miryango ariko nta mugore ngo yananiranwe n'umugabo kubera byari ikintu rwose kidasanzwe byari karare uko rero statistics zigenda zizamuka bivuze ngo hari cyari ingenzi cyari ngombwa turimo tugenda dutakaza mu muryango nyarwanda n'umuranga rero arimo muri ibyo ngibyo hanyuma rero twaganiriye n'abantu batandukanye tubabwira tuti abajene harimo n'abakuze bamwe twahuriye hano ikibagabaga abandi duhurira mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ririma tubabaza tuti umuranga mwebwe mubona muri iki gihe akenewe se mu gihe cyo hambere yarafite akahe gaciro baremeza ko umuranga yarafite akamaro gakomeye cyane kuko imiryango yombi yararambagizanyaga atari kuvuga ngo ni umusore urambagiza umukobwa bakavuga batari ku uyu munsi biragoye Marcel uracyari mutoya ukunze kuba mu mihango y'ubukwe cyane ndetse ukunze no kumva ibibera mu ngo uyu munsi umuranga turamukeneye ahubwo nibwo tumukeneye buriya ibintu byacitse cyangwa se byavuye mu murongo bashaka ahantu umurongo yaviremo reba umuntu wayobye umuntu wayobye buriya kugira ngo ayoboke asubira inyuma akajya kureba aho yatereye inzira akongera akayisubiramo kugira ngo ayoboke umuranga rero niba tubona cyari ikikorwa cy'ingenzi mu miryango impande zombi kandi tugasanga igihe habagaho umuranga kugira ngo ubukwe bube ku miryango yombi icyo gihe iritandukana rya hato na hato nta ryari rihari dusubire rero ku isoko tusubire ku muranga muranga yongera arangira imiryango yongera abashimira imico yongera abashimira imibereho noneho turebe ko ibi bintu byo gutandukana ku ingo byagabanuka ubu isi igenda ikura nyine ntango mitagira bumwe hari ukubwira ati yewe biroroshye ndajya kuri Google ndajya kuri Facebook ndahita menya uwo ndareba abantu baho ko bateye ariko buriya ikoranabuhanga naryo haraho ritagera haraho ritaragera rwose rigenda rizamuka ndabona strategy arakantu ushaka kongeraho kubyo ntazinda vuze kandi nibyo ariko buriya hari kantu kariho kubikibagirana mu mikorere y'ubungubu no mu kurambagiza nka kubungubu harimo akantu k'agaciro k'imiryango nawe igihe wabwaga urukundo ntazinda akavuga ati urukundo rurakura burya nko mu muryango nyine yo hambere ntabwo ashobora kujya gusaba mu muryango mudakundana mu gihe uyu munsi umuhungu yikundanira n'umukobwa atitaye umuryango umuhungu arakora icyangugu umukobwa arakora ku Gisenyi cyangwa Nyagatare bagahurira kuri WhatsApp cyangwa kuri Facebook bakamenyana gutyo ariko ka gaciro k'imiryango kariho karagabanuka ko yenda igihe cyantazinda byari bitarakorwa ariko nk'ubu hariho abantu baza bakaza barandikishije invitation ari ukubyereka ababyeyi no kubayifoni kuza kubwira ababyeyi ati mumfashe ngiye kubongora atarigeze ababwira ati nzarongora uyu n'uyu umukobwa atarigeze agera iwabo ngo amenye ahavuka n'uko yaje n'umuhungu ataragezeyo ubwo rero agaciro k'umuryango kagenda gasa nk'aho kagabanuka uko kagabanuka rero niko ya wa mubano hagati y'umugore n'umugabo nawe ushobora kugabanuka kuko hari ubwo ahanini urugo rukomera kubera gutinya umuryango akavuga ati narongoye umwana w'inshuti none nimuhemukira inshuti zagaya
iwacu nange bangaye ibyo bigatuma umuhungu yigengesera umukobwa nawe akavuga ati kwa kanaka baje kunsaba none mpemukiri wacu ariko ubu ngubu iwabo nta wahemukirana na se nta natinye iwabo umuhungu nta natinye iwabo ubwabo ugasanga ni babiri cyane bavuga ngo umuntu ku giti cye za nyamwigendaho bajye bavuga noneho rero na wa muranga wawe wavugaga muri iyi minsi nanone akaba hajemo ibintu by'ubuhemu akaba yaba umuranga ariko ahemuka ya ako kantu hari umukobwa twaganira avuga ati ushobora kuzana umuranga ahubwo akagutwara umuhungu cyangwa umukobwa ati niyo mpamvu umucurakura ati nubwo yari mwiza mu gihe cyo hambere atariko igihe cyacu sinzi ko yaza yitwa umuranga hari yaza afite iyindi shusho niho ngira ngo tugende tugana umuranga wacu yaba ari umuntu utegeko kubera ko muri iki gihe ibintu byo gukunda ifaranga no kumva ko ariryo rikemura ibibazo byose byatumye no mu muco no mu myifatire no mu mitekerereze bya bindi abazi ntibe nyinshi mujya mwita mindset y'abantu byarahindutse mu mutwe rwose ntabwo abantu batekereza kimwe no kuba rero ubuzima bwo mu mujyi umwe atuye Nyagatare wabo batuye Rusizi nta wagihura n'ababyeyi ngo abe baganira ngo ugasanga n'umuhungu atakimenyana n'iwabo neza cyangwa umukobwa ibyo nabyo ugasanga ari ibibazo ubwo buzima bwahindutse rero nabwo ni ukugomba kubwitondera tugashaka ibisubizo by'iki gihe yego reka Marcel atubwire umuranga ko ukomeza kuvuga uti ni ngombwa kandi ni ngombwa cyane muri iki gihe arakenewe aze gute yinjire mu miryango ati akore gute umuranga arakenewe nubwo igihe tugezemo kubera impamvu nk'ebyiri isi igenda ihinduka igenda ikura imico umuco w'igihugu ugenda winjirwamo n'indi ibyo mushaka n'ibyo mudashaka ariko ndimo ndagaruka ku kintu cyo kumva ngo niba umuranga yari afite akamaro uyu munsi turagira umuranga umeze gute utandukanye reka nkoresha ururimi utandukanye n'abakomisiyoneri utandukanye n'abakomisiyoneri kuko nuko kabisa umuranga wa kera yashoboraga kukurangira umukobwa wo kwa kana ko avuga uti oya turumva atari byo nanone ntago kuba aranze byavugaga ko haburaho no gusesengura no gushungura k'umuryango ngo urebe niba bijyanye n'ibyo nabo bashakaga yashoboraga kuranga ahantu hatanu bagahitamo hamwe uwo muryango muri muryango itanu yari yabarangiye ari umukobwa wo kwa kanaka ari uwo kwa kanaka no kwa kanaka bikarangira uwo bahurijeho umuryango wavuze atari kwa mugani kwa kanatwe ndabazi ari umugabo watwara mwanyi twahanye inka bikaba uyu munsi reka ntange urugero reka njyegene nigeraho njyewe umugore narongoye namurangiwe n'umukobwa mugenzi we biganye aravuga ati nkurikije ukuntu nkuzi n'imico yawe n'ibyo ati kanaka yakubera umugore ntabwo nari mbizi umugore wanjye yakoraga i Butare nkorera i Kigali ampa nimero icyo gihe sinanamuhamagara ariko hashize igihe aje i Kigali arahamagara atari kuramuvugije najo araduhuza aduhuje niwe nabazaga kuko niwe wari umuzi ubu yavuyemo umugore wanjye tubyaranye abana babiri kandi tubanye neza iyo ndebye iyo atamundangira ntabwo nari kumumenya cyangwa se iyo amuvuga nabi ariko kuki se mu bo twari twariganye haba kuri kaminuza mu mashuri nararebye mbo abo tubana noneho njye niyiziye imico yabo kuko umuntu iyo mwiganye imyaka ine muri kaminuza ubu munsi yego ariko uwo yandangiye bitewe n'ubuhamya na reputation nari muziho wamundangiraga navuze ngo ntiyandangira mbeshye kandi ibyo nagiye ndeba nsanga nibyo umuranga wenda iyo ni amahirwe yanjye simvuze ngo n'abandi n'undi azagirayo ariko uyu munsi mbere yo gushaka umuntu akwiye kugaruka kuri icyo kintu reka tubanze twumve ko hari icyasenyutse mu muryango iri tandukana rya hato na hato hari ikitagenda icyo kitagenda reka tugishakire no mu muranga noneho umusore najya gushaka agahura n'umukobwa bagahurira i Butare kuri kaminuza tujya atari ko nshake umuntu w'iwabo njye iwacu ni Rwamagana undi wabo wenda ni Nyamagabe wamumenye ubu rero n'ubundi nta yindi sura cyangwa irindi zina turi bumuhe nugira ngo amurangire
umuntu ashobora kukurangira ikintu uzi. Umuntu ashobora kurangira umukobwa uzi, ashobora kukurangira mu muryango uzi, akagushimira ati ngewe uyu cyangwa akanakugayira, yakugayira ukareka. Kuko uku kugenda dufata nka ya ndirimbo ya wa mwana Diana, niho harimo kugenda hazamo ibi bintu rwose. Nk'uko muzehe bivugaga, ugashaka umuntu nta muryango umuzi, nta wamugushimiye ngo mwarahuriye kuri kaminuza, kandi nabonye niyo warambagize imyaka 10 ntushobora kumenya umuntu. Ibikunda umuntu ni mugari, umuntu ni mugari muri Imana. Imana ni umuhanga, iyo duha gushaka na bashiki bacu nta kintu twari gupfa. Oya, buriya mushiki wawe abakuzi abazi ngo Marcel yabyutse gutya yakambije agahanga, ndamureka azamuvugisha yagize gutya. Ariko iyo ugiye gusura sheri wari wakambije agahanga, urabanzwa kara ugasiga ukatunganya neza umunya wawe, wagera bikawufunga mukaganira, wasohoka ugasura ku munya wawe. Ariko mushiki wawe mwabyirukanye mwavukanye abakuzi, niki kikurakaza, niki kigushimisha? Ntihura n'umukobwa w'imyaka 28 nawe ufite 29 n'umwe ngura mumenya, byagusaba imyaka 29 na nk'iyo afite kugira ngo umumenye. None ubwo twanzuye tuvuga ngo iki Gana strato ko Umuranga tuzajya dushakisha uburyo abantu bashaka abantu, niba ukunze umukobwa ariko ukajya gushakisha umuntu umuzi kurushaho kugira ngo urusheho kumumenya akitwa Umuranga. Iyo ni inzira imwe nziza. Nge nagaruka no kugisha inama umuryango, naho abantu bamwe bashoboye gutekereza bati data arashaje cyangwa mama arashaje cyangwa se sawe mu gihe cyanjye, nta nama namugisha ariko iteka bari umubyeyi wawe kandi abagushakira ineza. Ibyiza rero ni uguha agaciro umuryango, nicyo cya mbere njye navuga. Umuranga nawe rero ashobora kukurangira, ashobora kuba nka wa mukomisiyoneri tazinde yavugaga. Ubwo bukomisiyoneri rero nibwo natinye navugaga ndi muri iyi si hari inyota y'ifaranga ikabije, ashobora kukubera umukomisiyoneri kandi akaba komisiyoneri w'umukobwa cyangwa komisiyoneri w'umuhungu kugira ngo bigende bityo, kandi cyangwa kugira ngo umwihere amafaranga cyangwa umufate neza, niba ari ukumusengera niba ari ukugira gute. Umuranga nawe akwiye kubaho nk'uko na zindi yabivugaga, ariko nawe ubwawe ukamenya gutoranya nyamuranga. Wita uwo Muranga umuntu umbwiye ko Anita ari umukobwa mwiza, ndamwemera uyu nguyu umbwiye ubwe, niba ntamwemera rero reka nongere mbaze n'undi. Njyewe ubwo nabonye Anita nkavuga nti reka nzabaze uriya mukobwa ko numva yanshiye mu jisho, twahuriye ku kiliziya, twahuriye mu bukwe hantu, ariko yanshiye mu jisho, ariko numvise agatima kare nti reka nzabaze amakuru ye. Ntugendere ku marangamutima yawe, uhutireho gukora ubukwe, ntihitubuka gukora ubukwe, ubanza ukamwiga ukabaririza, noneho muri abo ubaririzaho ukamenya guhitamo nabo. Wabona nyine nk'umuntu nk'uko izindi yatubwiraga, umukobwa w'inshuti yamurangiye mugenzi we kandi akaza gusanga uko yashimye mugenzi we bari kumwe ubungubu ariko ameze. Nawe rero hitamo Umuranga muzima kandi nawe umusuzume, nibona ushobora kubera umukomisiyoneri aho kubera Umuranga, noneho nusanga ari Umuranga nyakuri ukomeze nyine ukore ubwo bushakashatsi. Rega n'uwo mwanya wawe wo kuvuga ngo wabonye umuntu ku ishuri cyangwa muri sinema cyangwa mu kazi ngo uhite wihuta, ntabwo ibyo ugomba kugira igihe cy'iryo rambagiza. Irambagiza burya n'Umuranga bigomba gufite ukuntu byajyana. Ikiganiro rero tugicumbikiye aha ngaha Nirwogere, mwumvishe ko Umuranga bavuga bati arakenewe ariko akagira mu gihe cya none, uburyo tumufata umuhungu n'umukobwa ntibahure ngo bahuriye ku mashuri, bahuriye mu kazi, bahuriye hehe, bihuze bakora urugo rwabo badafite uburyo hari umuntu wagiye abafasha kurushaho kumenya imiryango. Kumenyana hagati y'umukobwa n'umuhungu ntago bihagije, ahubwo hari undi muntu wagombye kuba, niba navuga ni nk'ikiraro gituma umenya n'umuryango wose, bityo wa mukobwa ukamenya hakomoka, ukamenya ababyeyi be bakunda iki, umukobwa akamenya umuhungu, abavandimwe be
bigatuma rwa rugo rwanyu rwubaka koko rwubakiye ku musingi ukomeye. Twizera yuko abakundana muzaye mugira ukuntu namwe mugerageza gushaka makuru ku muryango w'umukobwa akamenya uko abaza ku muryango w'umuhungu, umuhungu akamenya uko abaza ku muryango w'umuhungu, mukanagera yuko kuko hari n'abana batana imiryango itamenyanye, bizatuma urugo mugiye gushinga rugira umusingi ukomeye ari urugo rwubakiye ku mateka meza yo kumenyekana kw'imiryango. Ikiganiro cy'ubutana bwo turakibararikiye, rero tuzavuga ku bijyanye n'urukundo online, gukunda abantu bakoresheje ikoranabuhanga za Facebook, za Twitter, za WhatsApp, ubundi bakabana. Tukibararikire naho butaha. Shimire cyane Eugene dufite umukiza na Inari Rubisenganyira naho butaha. Urukundo nirwogere ijishi yababiri, urukundo nirwogere umuhungu aragenda, urukundo nirwogere. Urukundo rwa muri iki gihe ngubu rwabaye business. Nge sinde amafaranga. Urukundo rutizera ntago ruba rwuzuye. Urukundo nirwogere. Ugushingura utunyuze. Urukundo nirwogere.